Hello nshuti zacu hano kuri Real Vibe, nk'ibisanzwe njye nitwa Eric Wacu. Aka kanya tukaba tugarukanye inkuru y'akababaro y'umusitari twese twari tuzi uwo bita Vava. Aka kanya akaba amaze kuva mu mwuka w'abazima. Ni amakuru dukesha abarwaza bari bamurwaje aho yari arwariye mu bitaro biherereye mu ntara y'Iburengerazuba, akarere ka Nyamasheke, mu bitaro bya Kibogora. Vava yararwaye aho yari ari yibera Kigali, aza kumanuka ajya kwivuriza mu bitaro byegeranye n'iwabo mu gace atuyemo mu murenge wa Kanjongo mu karere ka Nyamasheke, arwariye mu bitaro bya Kibogora. Ese Vava byaba byagenze gute, cyangwa se byaba byagenze gute kugira ngo ave mu buzima cyangwa se mu mwuka w'abazima? Vava yari arwaye amaze iminsi arwariye mu bitaro bya Kibogora, aza koroherwa, yorohewe arasezererwa, ariko asezererwa ahawe transfer yo kuzajya guca muri scanner cyangwa se muri scanner ku bitaro bya Kibuye. Nuko byaje kugenda, yaje kwiyandayanda rero ngo ajye guca muri scanner, ariko yahageze abizi iby'ubuganga yahageze ari muri gasping, ari kurwana n'umwuka wa nyuma, biza kurangira Vava avuye mu mwuka w'abazima. Ubu ngubu yitabye Imana ageze ku bitaro bya Kibuye, Referral Hospital, avuye ku bitaro bya Nyamasheke cyangwa se bya Kibogora, aho yari agiye guca muri scanner kugira ngo asubire muri Nyamasheke ajyanye igisubizo cya scanner bitewe n'icyo muganga yashakaga kureba ku bijyanye n'uburwayi bwe. Rero urugendo rwa Vava ntabwo rwabashije kongera gukunda ngo asubire i Nyamasheke ari muzima, ahubwo Vava yahise ava mu mubiri. Kugeza aka kanya Real Vibe nitwe ba mbere tubagejejeho iyi nkuru y'akababaro. Reka twifurize Vava iruhuko ridashira ndetse n'umuryango wabo bakomeze bihangane. Vava yatubereye umuntu mwiza, yaduhaye show hano ku mihanda, yaradushimishije, yibukirwa kuri byinshi cyane, Vava yibukirwa kuri byinshi cyane, ntawe udafite icyo amwibukiraho. Vava yabaye imfura hano ku mihanda rwose, nta muntu utamuzi cyangwa se ntawe utazi ibyishimo yahaye abafana be ndetse n'abavandimwe be bose. Reka tumwifurize iruhuko ridashira rero, Imana imwakire mu bayo kandi ajye gutegura aho natwe tuzaza, tuzamusangayo amahoro. Uwiteka akomeza abane nawe ndetse abafana be ndetse n'inshuti ze zose, namwe mbifurije kwihangana cyane, nta kundi, Imana imwakire mu bayo.